gospel site, menya byinshi na gospel site, gospel site, menya byinshi na gospel site. Nongeye kubasuhuza cyane, nitwa Nigena Manase nkuko musanzwe mubizi. Iyi ni gospel site, uyu ni umwanya tugiye kubagezaho ibintu by'ingenzi byagufasha igiye kureka ibyaha byakunaniye cyangwa se kureka ibyo usa n'uhugiyemo bitanejeje Imana cyangwa se bigutura nawe mu mitego cyangwa se mu bibazo runaka nawe utabiteguye. Ngiye kubabwira ibintu bigera muri 5 bishobora kugufasha igihe wumva hari icyaha cyaretse kukunanira cyangwa se hari ibintu bigorana ku buzima bwawe byakunaniye kubireka. Ikintu cya mbere, nta wundi muntu agukura mu byaha, nta wundi muntu agukiza ibyo bintu byose wirirwamo uretse Data wa twese uri mu ijuru, Imana ishobora byose. Banza wakire Imana mu buzima bwawe, ukire Yesu umwami n'umukiza mu buzima bwawe, azabasha kugutsindira bya bindi ufata nk'ibikomeye ku buzima bwawe bitashoboka ko ukuraho. Imana izagufasha kubireka. Icya kabiri wakora, irinde inshuti zigushora muri bya bindi wirirwamo, bya byaha cyangwa se ibyo twita amakosa umusanga wituye ahantu runaka utazi cyangwa se wari utateganyije mu buzima bwawe, nk'ubusambo cyangwa se kunywa itabi cyangwa se kunywa ibiyobyabwenge n'ibindi byinshi bitandukanye. Ikintu cya mbere ugomba kubanza gukora, nako icya kabiri, irinde inshuti zigushora muri bya bindi, inshuti zigushishikariza kunywa ibiyobyabwenge, zigushishikariza gukora imico mibi. Izo nshuti zihorere, aho wowe fokasinge ku kintu ushaka muri future yawe cyangwa se ejo hazaza hawe, kuko uri umukristo nyawe. Icya gatatu ugomba gukora ni iki ngiki: soma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nurisoma rizagufasha gusobanukirwa byinshi, rizagufasha kwirinda byinshi mu buzima bwawe. Ijambo ry'Imana rirahugura, ijambo ry'Imana rirakomeza. Hari nubwo wishora mu bibazo nawe utazi uburyo wabigezemo kubera kurarikira iby'isi. Iyo urarikira amafaranga, ushobora kuba umukobwa cyangwa se umusore, urarikira amafaranga, urarikira ibintu biryoshye, ibintu biri aho ngaho by'isi, bigatuma wishora mu byaha. Ikintu cya mbere ugomba kuzirikana ni iki ngiki: wowe kwita ku bintu we urarikiye cyangwa se ku byo ushaka. No, soma ijambo ry'Imana kuko rizaguhugura, zivuti kora iki ngiki, wikora iki ngiki, nukora iki ngiki kizagutura muri ibi n'ibi. Ijambo ry'Imana nicyo rizagufasha kwirinda ibyo byose. Icya kane, ugomba kuva ahantu hagucumuza ukajya ahandi. Niba hari ahantu utuye cyangwa se hari ahantu ukorera cyangwa se hari n'ahantu ahantu uba niba hagucumuza cyangwa se hagutura mu makosa, kuko ahantu niho uhurira n'inshuti zawe, aho hantu have ujya ahandi. Ibintu nabyo bizagufasha kugira ngo utazirinda, kugira ngo utazikanga waguye muri bya byaha cyangwa se amakosa usanzwe ukora cyangwa se nawe usanga wituyemo mu bintu wari utazi. Icya gatanu ari nacyo cya nyuma, ugomba gufata umwanya ukitekerezaho: ndinde, ndi muntu ki, nkomoka hehe, ndi uwuhe muntu, ndi umuntu wifuza iki, ni ibiki nzi. Ufite umwanya witekerezaho nk'isaha yose cyangwa se nk'umunota umwe. Ibyo bintu bizajya bigufasha. Uzajya wirinda ibintu byose bituma uba busy cyangwa se uhuga, byajya bikubuza kwitekerezaho. Hari ibintu ushobora kujyamo bikakubuza kwitekereza cyangwa se bikakuma umwanya wo kwitekerezaho. Ufata umwanya witekerezaho, uvuga uti ngomba gushyira ibintu byanjye ku murongo gutya, nzajya nkora gutya, bizajya bigenda gutya. Akoze cyane kudukurikira. Niba bwari ubwa mbere, kora subscribe kugira ngo uzajye ukomeza gukurikirana izindi video uzajya tubagezaho. Twandikira muri comment tubwire ko abonye video cyangwa se ikindi kiganiro twazabafasha. Murakoze cyane. Kimwe kumwe nitwa Nigena Manase. Imana ibahereze umugisha. Gospel site, menya byinshi na gospel site.